Ndabasuhuje abo tugiye kubana muri iki kiganiro cy'ijambo ry'Imana cyangwa cy'inyigisho z'ijambo ry'Imana tugiye gutanga. Ariko reka tubanze twivuge abo turi bo. Amazina nitwa Sebanyana Bizimana Peter, nkaba ndi umupasitori mu itorero ry'Inkuru Nziza mu Rwanda. Nashimye ko nshobora gutanga izi nyigisho z'ibanze za Bibiliya yose, duhereye mu itangiriro tugasoreza mu gitabo cy'Ibyahishuriwe Yohana, kubera ko kugira ngo niyumvishe ntekereze kuzitanga kugira ngo zumvikane kuri benshi. Abenshi baba batarabonye umwanya wo kwicara ku ishuri kugira ngo bige inyigisho za Bibiliya, ariko kandi bakaba bazikunze banazikeneye, ndetse n'abandi benshi bakaba bari mu mirimo itandukanye, ariko mu gihe cy'ikiruhuko baba bavuye mu mirimo bakaba bakurikirana mu mwanya bahuse bakumva izo nyigisho. Kubera ko twaherewe ubuntu, natwe tugomba gutangira ubundi. Rero niyo mpamvu nahisemo kugira ngo nzitange, hanyuma uwo uzaza wumva akeneye gukurikirana izo nyigisho azitegere. Ubundi ngiye gutangiza inyigisho, ni inyigisho zitwa isuzuma ry'isezerano rya kera n'isezerano rishya. Ni inshamake yayo, ntabwo ninjira muri Bibiliya yose ngo nyigisha, ariko ndagenda ntanga inshamake y'isuzuma ry'isezerano rishya n'isezerano rya kera. Hagati aho ngaho reka ntangire n'isengesho senga kugira ngo Imana ibimfashemo. Data wera uri mu ijuru, ndagukeneye, ndagushaka, ndagukunda, ndakwifuza muri byose. Nishimiye kuba muri uyu mwanya, muri iri yerekwa ishuri muri uyu mwanya cyangwa muri iki gihe. Rero kubwiza inyigisho z'ijambo ryawe, nicyo impamvu ijambo ryawe no kugira ngo rikize benshi. Data ndagukeneye, musange muri muteguro, ubane nanje ntangira, uzabane nanje soza, kugira ngo bifashe benshi maze ishuri kibicaho. Urakoze, ni mu izina rya Yesu dukunda, amen. Kubw'izo mpamvu rero nanone ngiye gutangiza mvuga Bibiliya, incamake muri Bibiliya yose, incamake ya Bibiliya yose. Ubundi Bibiliya ni ijambo ry'Imana. Bibiliya ni ijambo ry'Imana ryahumetswe n'Imana. Bibiliya ifite ibitabo 66. Ubundi ikaba igabuye mu bice bibiri bikuru. Igice cya mbere cyitwa isezerano rya kera, ifite ibitabo 39. Igice cya kabiri nanone cyitwa isezerano rishya, kikagira ibitabo 27. Bibiliya yanditswe mu myaka 1600. Bibiliya yandikwa n'abantu barenga 40. Intego ya Bibiliya yose ni agakiza. Intego yayo ya Bibiliya yose ni agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo. Rero inyigisho tugiye kurebera hamwe ni isuzuma ry'isezerano rya kera n'isezerano rishya. Isezerano ni iki? Wakwibaza ngo ese isezerano ubundi ni iki? Isezerano ducukumbuye dusanga ni umurage ushobora gutangwa n'umubyeyi mu gihe agiye kuva muri iyi si. Tubisanga rero mu gitabo
Icitangiriro n'ubundi ibice 49 duhereye ku murongo wa mbere tukageza kuri 28 dusanga igihe Yakobo yarageze mu zabukuru agiye gusaza, agiye gutanga, yahamagaye abana biwe bose uko ari 12. Noneho agenda abahereza isezerano, ababwira uko bazaba, arabaraga, arabasezera. Mu yandi magambo isezerano rikomoka mu nshinga yitwa gusezera. Niyo mpamvu rero uyu musaza Yakobo ageze mu zabukuru ahamagara abana biwe bose, agenda abavugaho, kandi uko yabavuzeho niko byagenze, turaza kwigarukaho. Reka mvuge isezerano mu ndimi zitandukanye, ijambo isezerano mu ndimi zitandukanye. Hariho ijambo ryitwa berit mu rurimi rw'Igiheburayo, Bibiliya yitwa ngo ni berit, isezerano samahanga. Isezerano ryitwa ngo ni berit mu rurimi rw'Igiheburayo, naho mu Kigiriki ryitwa ngo ni diateke. Mu Kilatini ryitwa ngo ni testamentum, naho mu Gifaransa ni testament. Mu Giswahili ni agano, mu Kinyarwanda ni isezerano. Ayo ni amagambo asobanura isezerano mu zindi ndimi zitandukanye, ariko zose ziganisha ku isezerano cyangwa gusezera, isezerano. Rero naringarutse nsubira inyuma ku magambo Yakobo yagiye abwira abana biwe abahamagaye kugira ngo basezere. Yagiye avuga kuri buri wese, ahera ku mukuru ari we Rubeni. Sintinda kubivuga ngo binjana umwanya, ariko ndabereka uko yagiye abavugaho, kandi uko yagiye abavugaho abasezera, buri wese amuha umurage wiwe, niko byamugendekeye. Yahereye ku witwa Rubeni cyangwa Rubeni, aravuga ngo wowe Rubeni ni wowe mukuru muri bene Yakobo. Amuvugaho, aravuga ngo ni wowe imbaraga zanje zatangiriyeho kuzaba. Atariko amuvugaho kuko ngo yuriye uburiri bwa se. Aravuga ngo wowe nguri nk'amazi adahama hamwe, atari hamwe. Nguri nk'amazi ntuhamye hamwe, agira uko amuvugaho. Noneho aragenda avuga kuri Simeyoni, aravuga ngo Simeyoni nawe, aravuga ngo nzabagabanya mu ba Yakobo. Simeyoni, nzabagabanya, wowe nzakugabanya mu ba Yakobo. Mu yandi magambo nta murage, wowe uzaba nibo bariya babaye abatambyi. Avuga kuri Yuda, aravuga ngo wowe Yuda nguri icana c'intare. Amubonamo ubwami, agenda abavugaho bose. Yavuze kuri Zebuloni, aravuga ngo yewe Zebuloni nawe ngo azatura ku nyanja. Zebuloni, umuryango wa Zebuloni ngo azatura ku nyanja, nibo bagiye baba abarobyi. Aravuga ngo nawe Isakari nguri indogobe y'inyamaboko. Avuga kuri Dani, aravuga ngo wowe nguri umucamanza. Avuga kuri Gadi, aravuga ngo abazamutera azabirukana, no kuvuga kuko azaba umuhanga mu kurwana. Uwo ni Gadi. Avuga kuri Asheri, aravuga kuri Asheri, ubwoko bwa Asheri, aravuga ngo nawe ngo azaza atanga ibyo kurya biryoshe, ibyo kurya by'abana. Avuga kuri Nafutali, aravuga ngo
kuri Nafutali ibicuma ibicuma amuvugaho amagambo nawe meza, uwo ni Nafutali. Hanyuma kuri Yosefu aravuga ngo n'ishami ry'igiti cyera imbuto kizaza gitanga imbuto nziza. Avuga kuri Benyamini aravuga ngo wowe Benyamini ni isega ritanyagura mu gitondo rikaja kuzana umuhigo waryo. Ayo ni amagambo yegeye yatura ku bana biwe, uwo ni Yakobo aja gusaza. Hanyuma rero reka turebe isuzuma ry'isezerano rya kera ryonyine. Iryo isuzuma ry'isezerano rya kera, isezerano rya kera ryibanda ku mategeko, riza rivuga iby'amategeko. Isezerano rya kera rivuga amategeko, naho isezerano rishya ryibanda ku buntu, rivuga iby'ubuntu. Ubuntu, kubera ko isezerano rya kera ni urufatiro rw'isezerano rishya. Ndatekereza ko iyo ni incamake nshoboye gutanga y'isezerano cyangwa ya Bibiliya yose. Mvuze Bibiliya yose kuko igizwe n'ibitabo 66 igabuye mu bice bibiri. Igice cya mbere kigizwe n'ibitabo 39, icya kabiri kikaba kigizwe n'ibitabo 27, zose ariko intego yayo nkuru ya Bibiliya ni agakiza kabonerwa muri Yesu Kristo. Rero nongeye kuvuga kuko Bibiliya yanditswe mu myaka igera ku 1600, yanditswe n'abantu barenga 40. Mu ncamake ya Bibiliya yose tutari twagenda twinjira muri buri gitabo, iyo niyo ncamake nshoboye guhereza unyumva cyangwa ukurikira. Imana ibane natwe, amen.